Ubu nzagerayo kuri. Reka tugende tu. Erega urabyumva nawe wakirana. Maze ubundi nkanyagirwa. Gake nawe noneho umuhanda ko nzi ko bakunda kubamo abagenzi benshi, ubu ngubu urategerereza hehera ambaye paritse sha, ntawamenya wenda hari igihe haza inkonkobotsi igatima sekisa nkayigeza hariya hepfo. Gitondo noneho akigare ko kugenda nariguriye umaze gukorera 500 yonyine n'ibihumbi magana angahe n'ibihumbi mirongo ingahe byose nariguze ni kuko hakimana indemere irebe ko nkeneye n'ibyo kurya, si uko abanyonzi tuzajya twanyonze ngo nitutanyonga ntituzarya. Si umugore noneho ari burya iki noneho nimugoroba ra? Njya nkunda gushyika aha ngaha akaba ariho mpurira nabo. Basetse wera. Reka tugende tu. Nebuke tugende, nari mfitanye gahunda nawe. Urambwira ngo ni mangu ngo ninebuke nze tugende, nari mfitanye gahunda nawe. Ko utambwiye nabi ushaka gutega higa ndi mu kazi gutega wenda ku igare si tugende. Ah, kugushyitsa si 500 si tugende. Ninda. 500 si igare ryawe rinywa lisansi? Aho njye ndanywa kandi ndanarya. None si ibyo ngibyo niba ubikora, njyewe ntabwo mbikora. Okay, nyine niyo mpamvu tugomba korohereza ukameza 500. Ni 100 niba utaryemeye uryihorere. Se basi basi tukujyane nuta basi ukameza amafaranga. Ariko ibyo ni kukubwira ntiwabyumvishe. Reba ino sitade yawe, uparitse igare ryawe ntabwo ryagwa. None se uri umuzigo basi ku buryo wenda utinya ko naza guparika ukikubita hasi? Ku buryo igare ryawe rero udafite n'umufariso ngo ndakwishyura 500. None se si ikoti twarishyiraho ubundi ukakicara? Ikote se kuryambara wararyicaraho? Warungeza hariya hepfo nutantwarira igiceri cy'100 ubyihorere. Uze ko 500 wemeye. Kubera ko unduhije ndaguhereza senkani. Twara tugende. Ese ubu ni ukuvuga ko umufata abantu? Kamamagara undi. None se basi wazanye 400? Magana angahe? 400. 400 se uvuye kumpirije? Ako rero ibyo ntabwo aba ari byiza. Twara igare ryawe ndagenda n'amaguru kandi ndi bugere. Niba igiceri cy'100 utari bugikorere ukageza hariya hirya nkajya kwigurira ibyo ngura birakurahira. Nta mufariso uriho. None se umufariso ntibwicaye cyangwa uricaye ku igare? Ndicara no ku mufariso none se Erega wabonye- dore nagira gutya mbanze mbikwereke wenda kugira ngo wemere, urumva wagira gutya, urumva ukagira gutya na gutya ubundi None se reka nkubaze munyonzi we, imvura iramutse iguye nakambara iri? Erega urabyumva nawe wakirana. Maze ubundi nkanyagirwa. None ubwo kuki ubundi wavuye iwawe ntaryo wambaye uretse ko uzi kwambara iryanjye? Nambara ibishanga. Ako rero ugiye nabi. Ubundi naje ngenda neza ariko ntabwo nagenda nabi. Si uko ku munsi ukomeje kuba mubi noneho ndabigirana si umunsi umugore w'abana barandya yabimenya ntabwo mba narashaka wenda kanigira imbere ndebe ko wenda hariho nabona ubwo naba nabwo nkamubura ntegereze wenda afuriya uriya si simbona azajya tebuka tugende tebuka. Are you playing? What type of playing is this? Wasanga se mu gitondo. Mpamagaye sinywe nza tugende. Nyine we mbwira ahantu muri murajya tugende. Ko ari wowe si umpamagaye inzu aho urantwara? Usumva ngiye guhamagaye ngo uze nguhere ifuti mwa. Ntumbwire icyo umpamagariye. Reka njye ni mu kazi, we jya tugende. Tubwiriye ko mba no mu kazi, wowe twagenda ubu twakugeza ahantu ushaka ukampereza amafaranga nta kibazo. Urimo gukora iki? Yego igare narigize. Urimo gukora iki nyine? Genda umunyonzi. Njyewe ndi iki? Uri umugenzi. Eh, reka ngendere. None se nawe ni gutya ugiye? Si umbwiye ko ndi umugenzi si reka ngende nyine. Niba baba we mbega umunsi mubi niba ari kutubayeho birarangiye. Kuko abagenzi bose ko mbona baba binyatsi basi mbure no mu madesi. Nakaje umunsi ngo nakazi koroshye aho ni ukubigoranye. Umva se garuka basi umena desi. Eh, wemeye kumpa lifuti se? Umva kandi wenda kugira ngo uzume basi desa mbone nawe kunywa icyayi tuweho urabona igikoma. Kwitegereza baravuga ngo gira neza wigendere, wowe nkubita iyo lifuti. Uzabisanga imbere, ko bavuga se. Oh, shitani, niba ibyo none uramenye kugenda n'amaguru, ugenda ukigihuta. Uza no ku igare, njye ntabwo ibyo njye nabikunda. Ngo wari umpamagara iki muri make, ko nigenderaga? Uze mubwiye ngo uze umedesa basi mutware mugeze aho wari ugiye, ubwiza arizo wari uje kumva. Ngo zinkope. Oh, shitani, n'abanyonzi. Ariko se abanyonzi b'iyi minsi mwabaye ute koko? Twe twabaye gute? Wowe urabona umuntu atari kwishakira amarare. Nta kibazo, tugende, ndayaguha. Ndetse birakuzima nawe kikomanaza kujya Kura gukinga. kuri Nawe izuba pe. tugende, genda tugende hariya hepfo. Ni hariya hepfo ku muginyo si wa Tugende. Itwara neza. N'amaguru. Iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahura. Amafaranga y'umunsi nayingaruwe. Ndebera, sinari navuze ngo ntware neza igicucu, ngo si ko ntimbye ntari nagerayo. Niyo ngiye dodere kinamvunye n'umutsi w'ikibuno, none nicyo kiri kwitakisha. Cyahaguruka untware ungeze iyo nari ngiye. Erega ndababaye. Twenda kuhagera, utware neza none utantima utongera Erega kuntura hasi. Mbere ndi kugakora, wowe uri no kwicarana nabi. Umeze ko uri umuvubuka. Umeze Twara tugende. Umeze nk'urufuka rwa Twara tugende, naho imbere n'ubu nakwagera. Iwanjye dore ni hariya, nahageze. Hariya muri ntakingure hariya kuba mu kazi gatoya. Aribwo bushobozi si bwanjye. Ngaya amafaranga. Amafaranga ajya twumvikanye angahe? Ndetse zonyine. Untimbye kangahe? Eh. Untimbye kangahe? Abakiriya abantu bazi. Nutugiye gutyo aka kazi ndakaretse, uce 200 yanyemere, uze ko abaye ari ak'ibihumbi biba ngombwa ajya gukora ikiyede.